hari ibintu twakuzaniye hano. Imana ishimwe Mana we habwe icyubahiro da turakoze cyane ndagushimiye Mana we urakoze rwose urakoze urakoze koko bampaye icyo kurya nzi inzara nari mfite ukuri barakoze barankoreye na fone ngira rwose ntabwo nabona naba nabuze icyo kurya ngo mbone n'amafaranga agura telefoni ntayo ngira koze Yesu we ndagushimiye Mana we urakoze koko mu mayi n'itumanaho koko urakoze cyane yo ndi kuyabona rwose Imana ishimwe pe nyagasani we umpaye igishoro koko Imana ihabwe icyubahiro ndashimiye rwose Imana ishimwe rwose ndanezerewe Barimo kurikirana Big Town TV mwanje mwiriweho amakuru yanyu ndakeka ko mumeze fresh kabisa kandi mukamurimo kurikirana Big Town TV TV yanyu ibazaniye amakuru atandukanye ya buri munsi uyu munsi ni umunsi mwiza cyane tukaba twongeye kugaruka hano kinyinya ubushize ngira ngo murabyibuka twasuraga wa mama wagurishaga amapusi mu mama ufite ubuzima bugoye cyane ni umukecuru wancumbikiye Iyo guhaye amapusi yo kugurisha. Iyo mpaye amapusi nyine yo kugurisha. Arambira ati we yacuruze ureko wabona icyo kurya cyangwa ubona igishoro curuze ariko narazengurutse mbura umuntu yangurira. Twa tubugufashije tukatugukodeshereje inzu. Ugomba gufata aya mapusi ukajya uyazengurukana ukareba aho igishoro. Amapusi ni ukuri narayacuruje mbura igishoro. Narazengurutse ahantu hose. Kandi abana banjye urabona ni batoya rwose inzara irabica. Turi mu buzima bubi cyane njye nishakiraga kuba nagacuruza nkibonera nyine igishoro nkikorera ntago rero ibyo byo kumbwira ngo niyo kaba karyana njye nagafata ariko nkabona umukiri ukagura nyine nkabona igishoro namubonye ari kugenda asabiriza nyine muri icyo gipangu tubamo ubwo umukecuru aramufata aramufasha arambwira ngo nakeneye amufasha ngo ngo kumuha ipusa akazishakamo igishoro bibonye rero nibuka abantu bavuze ngo ipusi ngo baziragiramo ndamubwiye se ubu izi pusi nta kibazo zishobora kuba zifite arambwira nyine ngo nta kundi kuntu yabigenza mbona arababaye nanjye birambabaza nyine kubona umuntu w'umumama ufite abana acuruza amapusi kuntu wenda dore nta na mituweli tugira akangaka naraye nicaye karwaye kandembanye nayo ibyo karwaye nafashe igitambaro nkinika amazi nkajya ngira gutya kubera umuriro mwinshi kari gafite nta n'igiceri mfite n'icyo kurya ngira ngo ntacyo kurya mfite nyuma yo kumukora ikiganiro hari abantu benshi bahise bamutekereza baravuga ngo uyu munsi twongere tumusure maze ibindi byinshi muraza kubimenya ni mu kanya gato icyo ugomba gukora no gukanda subscribe maze ugakurikirana Big Town TV na gahunda nyinshi zitandukanye agobane n'embati and this is Big Town TV reka duterure bino ibindi byose muraza kubimenya ni mu kanya gato ya stay there and be with us and this is Big Town TV
Yes, big towners all over the world, and I check a common mezeneza chane, kandi mukamura chari mogu kurichana, gahunda zacho za buri munsi, buri gihe, buri kanya, and even right now, tukaba turi kumwe, tukaba twongeye gusura wa mama, ngira ngo bushize mwaramubonye, kubera ubuzima buremereye, we bamuhaye amapusi kugira ngo ajye kuyagurisha, abone cyo kurya, abone ubuzima. Byari bikomeye mu by'ukuri ariko nyuma yo gukorana nawe ikiganiro hari abantu benshi batangiye kumutekerezaho baravuga ngo kubera iki tutamufasha maze nawe ubuzima bugerageze guhinduka nguyu hano ngira ngo murimo kumubona mama mwiriwe mwiriweho amakuru umeze gute tumeze neza uri heze nagiye gucishura hari umuntu hari wampaye kiraka cyo guhinga egera basi hano tuvugane uzi uhagarare hano duherukana ubushize byari bimeze gute byari bimeze nabi byari bimeze nabi yego gute nyine ubuzima bwari bwankomeranye kiraho nzenguruka gucya nshakisha uturaka ngeze ahantu bama nyine udupusi ndaducuruza mbura bakiriya pe abakiriya narababuze ariko ubu ngubu ndacyagomeza gushakisha uturimo udupusi nabuze abakiriya rero mpita ndusubiza kwa nyiratwo ubu ngubu ndimo ndashakisha uturimo nyine nzenguruka nshaka uturaka nyine kugira ngo mbone icyo kurya kuba takurikiranye ikiganiro cy'ubushyize watubwiye ngo baguhaye udupusi ninde watuguhaye yatuguhaye gute yaratumaye nyine ngeze ku gipangu cye ndi gushakisha ngo ndebe ko nabona ikiraka cyo gufura arambwira ati aranyakira ngaburira abana ahita ambwira ati mfite ipusi ifite utwana twinshi kandi ipusi ziragurwa ubwo ni nakira udupusi nyine njye kuducuruza njye ncira amafaranga 1500 ariko nabuze abakiriya abakiriya wababuze gute wagenda gutucuruza gute agendaga nkomanga ibipango nyine ndeba abakire batugura cyangwa nkagenda muri kaburimbo nshakisha abakire batugura bwa mbere yaguhaye udupusi tungaye yari yampaye udupusi dutatu natujyanaga mu gakarito nyine ngenda ndeba ko hari umuntu watugura icyo gihe ugurisha udupusi byagendaga gute abakiriya bakubazaga ngo iki nawe wagenda gutugurisha gute nagendaga ntugurisha nyine agenda mbabwira ati mfite utuntu twirukana imbeba hano muri aka gakarito ubwo bakambwira ati utwo twirukana imbeba hano duke nababwira ati ni udupusi nyine twirukana imbeba ntihagire imbeba yongera konona bakanga kutugura akavuga ngo nitubi tubamo ibintu by'ibigini nyine bakanyirukankana mbese bakambwira ati sinzongere kugaruka hano ntuzanye twari udupusi dutatu ariko ubushyize duhura wari ufite agapusi kamwe utundi twabyagenze gute utundi nageze kuri uwo mukecuru arambwira ati hari abantu bari kutumusabira ubuntu niba narabuze abakiriya n'intumuhe ndamubwira ati aka kamwe kame nzagomeze nkazunguze ndebe ko nabonamo n'amakeya bwa mbere aguhereza utwo dupusi warabyemeye wumvaga se ko amafaranga uri buyabone kubera ko yari yanyijeje ko mbona amafaranga nagomeje nyine kutuzunguza ngo ndebe ko nabona ko kw'igishoro cyo gukora kuko iyo umuntu akoze ntagaburara cyangwa ngabwirirwa ndabona ufite abana babiri papa w'abana papa w'abana yaradutaye yari igendeye ataye gute yadutaye nyine ubuzima ari danje bumeze nabi yakoraga ikiyede rero agera habura akazi ndangije mvuye gucuruza agataro nsanga yasize urufunguzo ku baturanyi yigendeye mwabanaga hehe twabanaga igiheka ntago muherukana wapi ntago muheruka kumubona ari hehe ari mu Rwanda cyangwa ari hanze y'igihugu ubanza yaragiye nyine iwabo ku ivuko hano mu Rwanda nta gahunda se ufite gushakisha papa w'abana papa w'abana nyine mubonye ntabwo nagomeje kuzenguruka muri iyi kigali ngo ndebe ko namubona uko ngenda nyine nshakisha uturimo nkavuga ati wenda ashobora kuba yaragiye nko mu bipangu gushakisha uturaka reka njye nzenguruka wenda nzamubona ariko naramubuze umwana ngo arashaka igikoma ashaka igikoma hari umugiraneza hari umpaye igikoma ngo mbahoreze niyo mpamvu ari gushaka igikoma ubanza umusobanuye ko igikoma kiraharaza ku gihe
ndaguha sibyo ceceka ndaguha ndaguha araguhereza mama sibyo arakiguha sibyo ceceka noneho tubanze tuvugane na mama maze araguha igikoma sibyo yego nakoze cyane he noneho cya gihe tuvugana hari abantu mbese babona ikiganiro baravuga ngo reka bagerageze kugufasha kuko wabasabye igishoro hari ibyo bushyize wasabye ngaya nasabye nk'ibihumbi ijana cyangwa se noneho ayo mafaranga nuyabona wayakoresheje nahita ncuruza kuko reka bagufashe umwana ganiro mbahita bavuga ngo reka bagutekerezeho abo mu Rwanda abo hanze bose inkuru yawe yabakoze ku mutima hari umumama umwe utuye hanze wese avuga ngo ayo mafaranga ayo wari wasabye arayaguha usibye nibyo ngibyo aravuga ngo ukeneye nibyo kurya bisunika iminsi kugira ngo aka kazi kawe uzagakore neza hari ibintu twakuzaniye hano imana ishimwe mana we ntabwo icyubahiro da turakoze cyane ndagushimiye mana we urakoze rwose urakoze urakoze koko bampaye icyo kurya nzi inzara nari mfite ni ukuri barakoze barankoreye imana ibaha umugisha ndabashimiye ni ukuri ndabashimiye ikiraka nari narakibuze nkazenguruka nkabura ikiraka ni ukuri rwose ndabashimiye imana ibaha umugisha nyagasana bawe abagirire neza abaha umugisha pe ndabashimiye ndabashimiye rwose ubu ngubu ashobora kuba ari kumva iki kiganiro anakureba ubu ngubu uramubwira iki mama ndamushimiye rwose imana imuha umugisha kandi rwose abirebe arabona ko ubuzima bwanjye bwari buri ahantu habi cyane arakoze dore nabyutse njya gucishuro ariko rwose ubuzima bwari bumeze nabi ndamushimiye rwose imana imuha umugisha imana imuha umugisha imuha umugisha rwose rwose namushimiye manzi bijyane mu nzu bijyane mu nzu kwanze bino bintu ni byinshi cyane harimo amasabuni harimo amavuta yo guteka harimo imyunyu yego amavuta yo kwisiga n'abana harimo isukari harimo korogate umuceri kawunga byose imana ibaha umugisha pe ndabashimiye rwose nyagasani ajya ahora abagirira neza imana ibaha umugisha pe amen amen amina nuko banza ujyane ibyo ngibyo ugaruke hano hari byinshi imana ibaha umugisha rwose ndabashimiye aba babyeyi bazahahe baronke kandi mu rugo rwabo ntihakabure ibyo kurya barakoze rwose nabashimiye inzara yari nyiciye abana nubwo narinde gucishura ariko inzara urabona ko abana bari kurira kuko kubera inzara twaburaye nyine umuntu yambwiye ati ngwino nguhe ikiraka cyo guhinga narinde guhingira igihumbi kugeza saa sita hari n'undi yabonye ikiganiro ahita ambwira ngo bakitiriye mu mama ese afite telefone arambwira ngo nkubaze kuko abantu benshi barashaka kukuvugisha direkiti abantu bo hanze bo mu Rwanda ufite telefone nta fone ngira rwose ntabwo naba nabuze icyo kurya ngo mbone n'amafaranga agura telefone ntayo ngira ariko ufite simukadi simukadi ndayifite ariko nta fone ngira ubu iyo nshatse kuvugana n'abantu ntera umuntu telefone nyine akanshyiriramo agasimukadi ukavugisha abantu nkavugisha abantu we yambwiye ngo kubera ko nagura amenye gukoresha za taci ahita ambwira ngo reka nawe aka gatelefone uzashyiremo simukadi yawe mana we urakoze yesu we ndagushimiye mana we urakoze koko mumaye n'itumanaho koko murakoze ni ukuri ndabashimiye mwa babyeyi mwe imana ibahe umugisha murakoze ifite na sharijeri yayo urakoze cyane urakoze rwose murankore mwokabyara muzahahe muronke kandi ndabashimiye nivuye inyuma rwose mwababyeye mwe uyu nguyu we yambwiye ngo kubwire yitwa Kelly Magnifique umukinnyi wa basiketi hano mu Rwanda ni umukobwa nawe yahise ambwira ngo reka aguhe telefoni maze ejo n'ejo bundi muzajya muvugana hari n'ibindi azakuzanira yo data we habwa icyubahiro mana muhaye amashyi rwose imana ijye imuha umugisha
azaharonge pe ndashimye nashimye rwose imana ibaho umugisha murakoze murakoze cyane sibyo ndashimye rwose imana yo mwijuru igibagirira neza namwe ibaho umugisha urakoze cyane nashimiye rwose imana yo mwijuru abo bagira neza na imana igibagirira neza na bibaho umugisha ibaho umugisha rwose nabashimiye simukadi yawe iri hehe simukadi yanjye yari iri muri telefoni nari nindi kuvugana n'uyu mubyeyi mumuhe simukadi yiwe ashire mu bungu afite telefoni ye ntabwo uzongera gutira telefoni sibyo ni ukuri nashimiye rwose nyagasani ajya abaho umugisha kabanze baguhe simukadi yawe yego bambwiye ngo numenye no gukoresha tachi banze ukore ishingi numenya nayo bazayego bazayego banze ushyiremo simukadi uzi kwishyiramo zana ngo ufashe cyajya ntabwo uzi kugafungura kubera ko kakiri gashyashya nshobora kuba ntanabishobora sawa zana simukadi ubu ufite telefone nimero yawe urayizi se mu mutwe ntabwo nyizi mu mutwe twayimenya gute ndashaka uhita umuhereza nimero zawe no kuri nuza nazibona azakwihamagarire turebe nimero ziwe mana rwose ndishimye pe ndishimye rwose ndanezerewe cyane mu mutima wanjye rwose ahantu hose ndanezerewe rwose urishimye ndishimye cyane mfite ibyo kurya ndumva ngize amahoro mu mutima wanjye ndanezerewe rwose aba babyeyi nyagasani ajya abaha umugisha pe utwana twanjye ubu ngiye guteka ntugaburire ariko mana we amina ndabashimiye pe imana ibaha umugisha kuri telefone ubu ngubu ebantu ufite adresi mfite adresi rwose nimero zawe za telefoni reka tuzibwiye n'abariya bose barimo gukurikirana iyi gahunda abashaka kuguhamagara ni 0 7 2 4 6 0 izo nizo nimero zawe za telefoni yego abari buzibone nimero zawe urababwira iki ndababwira ati rwose bazagomeze babane n'amahoro bajye bankurikirana mbese tuvugane kuko ubu ndishimye ngiye kuri rezo njye mvugana nabo igihe cyose banshatse bazajya bambona imana rwose ijye bampera umugisha bajye bamvugisha rwose ndumva nezerewe pe bajye bamvugisha tuvugane rwose ifate telefoni yawe ngerageze reka mbanze ifate nimero ngo uhamagare turebe ukuntu nimbozi no kwitaho ndabizi ufite telefoni yawe ngerageze kuguhamagara none ubu ngubu uri ku murongo wa telefoni reka nguhamagare noneho turebe si byo halo bite ni byiza amakuru ni meza ukunyumva neza ndi kukumva rwose ubu ufite telefone yo ndishimye cyane pe ndanezerewe abakuguriye telefone abakutekereje yo byose urababwira iki ndababwira ati imana ibaho umugisha rwose ndanezerewe merewe neza rwose nyagasani ajya abagirira neza abaho umugisha ndabashimiye pe murakoze cyane urakoze pe ubona se ko uri ku murongo neza cyane kuri telefoni yawe ntabwo uzongera gutira telefone yo rwose ntabwo nzongera urishimye okay kagapusi kari hehe nagahaye nyirako kubera iki se wagasubije nyirako kubera ko bukeye bwaho naragomeje kukazunguza mbona nta mafaranga ndi kubona ngasubiza kwa nyirako bari kukagumana nka suveniri cyangwa ukajya ukibukiraho
uzi impamvu nukuri inzara yari igiye kukica kandi aho ngaho nagakuye kanywaga amata ubuse koko urumva amata nari kuyakura umuntu umwe yampaye amata ashize ubwo mbona ko nta yandi mata nagomeza kubona ubwo rero nahise ngahereza nyirako kugira ngo inzara itakica nanjye nari nashatse kukagura kugira ngo nzajye nkwibuka ese nagahaye nyirako nukuri uyu munsi ntabwo nagasanze ariko nari ngiye kukagura yo wari kukagura disi ariko nagahaye nyirako inzara yari ikishe pe kuko nako nakaremwa aregwa kararemwe niyo mpamvu katagomba kwica n'inzara kandi aho nagakuye hari ibyo kurya icarire hano noneho dupange imishinga wasabye amafaranga angahe nasabye nk'ibihumbi ijana ubonye ibyo bihumbi ijana wabikoresha iki nacuruza ibyo kurya n'ibiki nka karoti n'intoryi nkacuruza n'ibirayi nkacuruza n'igitoki ntabwo wayakoresha nabi umuntu yaguhaye amafaranga kugira ngo ukore business ntabwo nayakoresha nabi ubundi icyo nari narabuze nyine ni igishoro rwose ngenze nzi kujera pe nzi gukoresha amafaranga neza ku buryo inyuma y'ukwezi cyangwa amezi abiri tugarutse hano twasanga ibintu bimeze neza mwasanga bimeze neza pe ukiteza imbere nkiteza imbere nkamererwa neza cyane rwose ku buryo ugarutse wasanga nariteje imbere nanjye naharanira kwiteza imbere apana guhomba wigeze gukora ubucuruzi imbere nacuruje agata mu gihe kingana gute nacuruje nk'amezi agera muri ane nubwo inkeragutabara zatwirukankanaga kuko hano mu rwanda ntibyemewe ariko nkagomeza nkacuruza nyine naracuruje pe ubungubu nubona tuvuge nk'ayo mafaranga wari wasabye menshi wari wasabye ngo nangahe nk'ibihumbi ijana ubonye nk'ibihumbi ijana ubungubu ni iki wacuruza wakora iki nacuruza ibyo bitoki n'ibirayi ukabicuruza he nacururiza mu rugo kuko naho utuye uracuruza naho utuye uracuruza abaturanyi bagahaha byaba ari byiza cyane si byo noneho ku bantu bagutekereje bahise bavuga ngo ntabwo bihagije n'ayo mafaranga wasabye nayo ugomba kuyabona hari iya mvelope amafaranga arimo yo mana we ndanezerewe disi yo igishoro ndakibonye ko fungura nushya kufunge n'ayawe yo mfungure yo ndi kuyabona rwose imana ishimwe pe nyagasani we umpaye igishoro koko imana ihabwe icyubahiro ndashimiye rwose imana ishimwe ishimwe rwose ndanezerewe haleluya rwose ndagushimiye nshimira n'abagira neza bamfashije imana ibahe umugisha ibahe umugisha rwose ubu ngiye gutangira nshake rwose icyo gukora nta n'inzara izongera kunyica n'abana banjye bagiye kurya bamererwe neza rwose ndashimye pe ubwo mbonye igishoro ubu byakemutse ubu ngiye guharanira gutera imbere rwose pe ndishimye noneho ikindi gihe twavugana ni ku bijyanye n'ukuntu uri buyafate neza aya mafaranga uyafata neza pe uyakoreshe neza ejo n'ejo bundi azabyara rwose pe uzagaruka kunsura hari icyo niteje imbere ngenzi gukora rega nzi gukora nuko nta gishoro nari nabonye ariko none ubwo nkibonye umva n'abamfashije bazabona ko hari icyo nari narabuze ubwo nkibonye rero ubu ndaje niteze imbere uwayakohereje ari hanze ariko yahise ambwira ngo afite gahunda yo kugufasha ibintu byinshi bitandukanye ariko arashaka kubanza kureba kwanza muri aya ngaya wabonye uzayakoresha gute uziteza imbere gute maze ejo n'ejo bundi nabwo nasanga gahunda zimeze neza azakongera n'ayandi n'ayandi cyangwa n'ibindi azagufasha n'ibindi ariko icya mbere na mbere ni ukuyafata neza ukayakoresha neza ubungubu ugiye gutangira uramubwira iki kwanza ngiye ikintu ngomba kumubwira rwose icya mbere ni ukumushimira
namushimira ati wa muntu we rwose nyagasani imana yakuremye rwose yakuremye kugira ngo ugirire neza abantu uhabwe icyubahiro ndagushimiye rwose imana iguha umugisha ndamushimiye ubu ngiye gukora rwose azabibona ko ndi kwiteza imbere nzayakoresha neza kandi azabibona ndaje nkore rwose ubu bwo mbonye igishoro bagiti rwose ubu ngiye gukora ndishimye pe kandi nawe ndagushimiye kuba waransuye ukareba ubuzima ndimo ndagushimiye ni wowe umpuje nabo banyamahanga hano iwacu ni mu Rwanda ariko hanze ntago mpazi urabona ko ubukene bwari bwaranyokamye ariko ubu ngubwo mbonye igishoro ndaje nkore ndaje nkore rwose dore nta nakambaro nagiraga nta kambaro nagiraga ariko ubu ngubu ni nkora nzagenda ngura nakambaro nambare nambike n'abana banjye icyangombwa business ugomba kuyitangira nyuma y'ahangaho ndashaka ko tuza kuvugana bitari kuri kamera umwigishe ukuntu wakoresha neza ayo mafaranga ejo n'ejo bundi kugira ngo yataza kubera imfabusa agomba kubyara ayandi ariko bagiti hari ikintu kimwe nagira ngo nkubaze urabona uwo mubyeyi wangiriye neza akamfasha hari n'undi wari waramfashije sibyo nagira ngo ukurikirane uwo muntu wari wamfashije wumve ko ubwo bufasha nabwo bwangeraho nimba umuntu yemeye kugufasha bigomba kugeraho bigomba kungeraho kuko ni nawe ubingejejeho nugira ikibazo na kimwe umva nta na kibazo na kimwe rwose mfite ubwo rwose ungezeho n'ibindi bizagomeza bikemuke kandi ujye ugomeza unsura urebe ko iki gishoro nagikoresheje neza ngiye rwose nzagikoresha neza ku buryo nziteza imbere utu twana twanjye tukabaho neza nugira ikibazo ubuzima buraza kugenda neza icyangombwa tunawe icyo gishoro wasabaga nimba cyabonetse gikoreshe neza nzagikoresha neza pe urabona igihe wansuraga ibyo nabonye nabyo umuyobozi yaraje aravuga ati kuki ntari kwibaruza ntago narindi kwibaruza ariko kwibaruza ni ngombwa kwibaruza iyo ugeze mu baturanye ugomba kwibaruza ariko rwose yarambwiye ati ntago baraduteje abanyamakuru ubu ugomba guhiga ikiraka ugakora kandi ikiraka rwose nayo narakibuze niyo mpamvu nazengurukaga no mu bakire ngenda nshakisha uturaka two gufura rwose bagiti nayo narabuze ikiraka umuntu yanzindukiye uyu munsi ngo ninze njye kumuhingiramo igihumbi urabona nawe nyine ko mfite uburimiro nari mvuye guhinga sawa murakoze cyane urakoze rwose imana iguhe umugisha n'abo bantu bamfashije imana ibahe umugisha bazahahe baronke hari n'abandi bakeneye kugufasha urababwira iki nawe yo bagiye kumfasha n'abandi bakeneye kumfasha nibamfashe rwose nibamfashe kandi uzagomeza ubona ko ibyo ndi gukora ari byiza kandi rwose bazagomeza imana ibahe kugira ngo bamfashe bashyiramo umutima wo kugira ngo bamfashe rwose imana izabagirira neza nawe murakoze cyane yesu ko arimo gukurikirana na Big Town TV ngira ngo murabyibuka ubushize ukuntu twaganiriye n'uyu mumama twongeye tukamureba twamusuye uyu munsi ariko twamusuye tunamuzaniye byo kurya amafaranga yari yasabye igishoro na telefoni ubungubu ari ku murongo nimero za telefoni tuzongera tuzishyira ariya nimba ushaka kumuganiriza nimba ushaka gukomeza kumufasha n'ibindi byose biba byemewe this is Big Town TV I go by the name back to behind the camera Hakim big up to yourself namwe mwamufashije uyu mumama murakoze cyane kandi imana ibongere iyo mitima yo gufasha no kwibuka abandi badafite ubushobozi n'abandi bafite ibibazo byinshi bitandukanye so this is Big Town TV izakomeza gukorera abaturage izakomeza gukorera abanyarwanda n'abandi bose ni yanyu ni yacu twese so big up to you stay there peace and love until next time ciao ciao